Ese ujya wibaza impamvu ubona hari amatara bwira akiyatsa cyangwa se bwanacya akazima? Ni ukuvuga ngo ariya matara hari sisiteme nyinshi ashobora kuba yakorwamo, hari izo bakora babiporogaramye, hari izo bakora bari kubara igihe, bakaba bavuga ati wenda saa 12 nizigera amatara araza kwiyatsa, nizongera kugera za mu gitondo amatara azime, ibyo ngibyo biba bikoresheje ibyo twita amatayima swici. Ariko hari n'ubundi buryo udakoresha amatayima swici ahubwo bwo bukoresha urumuri, ku buryo iyo sisiteme ishobora kureba ikavuga ati hano hantu hari umucyo, reka dukure amatara, hano hantu turabona bwije, reka dushyireho amatara. Rero bumwe muri ubwo buryo harimo ubwo dukoreshamo resistor yacu yitwa LDR cyangwa se Light Dependent Resistor. Ari nayo tugiye kureba muri video yacu y'uyu munsi kugira ngo tumenye ngo iyi resistor ikora gute cyangwa se iyi resistor ni bwoko ki. Niba bwa mbere ugeze hano, kanda subscribe, no kundi video uraza kanda like, ndetse uko nashaka ku bantu bose bifuza ko mwasangira ubumenyi butangirwa hano. Ni ukuvuga ngo iyi resistor ni resistor nziza cyane ushobora kuba wakifashisha muri ibikorwa nk'ibi ngibi. Icya mbere tugomba kuyirebaho ni symbol yayo. Twabonye ko ubundi mu busanzwe resistor igira symbol imeze gutya. Iyi ngiyi niyo symbol ya resistor. Ariko iyo tugeze hano kuri iyi LDR cyangwa se Light Dependent Resistor, iyi symbol irahinduka. Nk'uko tubizi ko kuri LED cyangwa se iriya diode itanga urumuri, tuba dufite diode isanzwe gutya, ikimenyetso cya diode isanzwe, twongeraho yuko ishobora kuba yatanga urumuri cyangwa se yakemitinga urumuri mu gihe tuyihaye umuriro. Rero iyi ngiyi nayo hano tuba dufite symbol ya resistor isanzwe. Aho twajya kugaragaza yuko dufite LDR, tugahita dushyiraho udufureshi tumeze gutya. Utu dufureshi tuba tugaragaza iki? Tuba tugaragaza yuko iyi resistor mu gihe yakiriye urumuri iba igomba nayo kugira indi mikorere igira, cyangwa se imyitwarire idasanzwe igira. Urabona nyine yakira urumuri. Nk'uko iyi LED cyangwa se kano gatara nako, urabona ko iyo kakiriye umuriro gahita gatanga urumuri. Iyi ngiyi yo noneho ikora ari uko yakiriye urumuri nibwo itangira kugira imyitwarire idasanzwe, ari nabwo tuza tuyibyaza umusaruro. Tukaba tuvuga ati iriya myitwarire reka tuyibyaze umusaruro, tube twayubakamo circuit runaka ibasha kudukorera ibintu nk'ibi ngibi. Ni ukuvuga ngo hano bari kutubwira ukuntu ikora. Iyi resistor igira resistance ishobora guhinduka bitewe n'ingano y'urumuri iyo resistor wayishyizeho. Hano bari kutubwira ko mu busanzwe iyo nta rumuri ruhari cyangwa se iyo ahantu ari mu mwijima, iba ishobora kuba yagira resistance ishobora kugera mu ma mega ohms. Mu mega ohms. Ubwo mega ohms nyine ubwo urumva ni ohms zigera muri miliyoni, mu mamiliyoni. Rero urumva iyi resistance ni resistance nini cyane ku buryo bigoranye yuko ushobora kuyishyira ahantu umuriro ukaba wayinyuramo. Ariko iyo urumuri rubashije kuba rwazamuka cyangwa se ugashyira ahantu hari urumuri, iyi resistance ishobora kumanuka ku buryo ishobora kumanuka ikaba yanagera hafi ya kilo ohme imwe. Urabona ibi ngibi ni ibintu byiza cyane. Niba igera ku rumuri, resistance ikaba yamanuka, kandi yagera ahantu mu mwijima, resistance ikazamuka. Urumva ni ibintu byiza cyane dushobora guhita tubyaza umusaruro muri electronique, tukaba twabyubakira circuit ibasha kuba yakontorora amatara cyangwa se n'ibindi bintu byose dushaka ko bizaba bikora ariko mu gihe cy'umwijima. Kubera ko ntabwo ari amatara gusa umuntu ashobora gukenera ko akora mu mwijima. Urugero ushobora no kuvuga ati njyewe wenda mfite alarm system, ubu buryo bw'inzogera cyangwa se bumenyesha iyo hari ikintu kibaye. Ukavuga ati iyi alarm system yanjye izajya ikora mu ijoro gusa. Nabwo ushobora gushyiraho iyi resistor ikaba yabigufasha. Iyo alarm ikazajya iba iri active cyangwa se ifite ubushobozi bwo kuba yakora mu gihe cy'ijoro. Urumva ni ibintu byiza cyane iyi resistor ishobora kudufasha. Hano ikindi kintu ushobora kuyirebaho, iyi resistor n'ubundi nayo bashobora kuyita photo. Ushobora kuyita photo resistor. Photo resistor. Ubundi iri jambo photo, iri jambo ubundi narisobanura ni nk'urumuri ubundi muri make photo. Kuko uzarebe n'ahantu henshi tugomba no kurikoresha. Niba wararebye video ejo nari nakoze ivuga ku ma LED, hari aka LED cyangwa se kari agatara nari nazanye k'umukara, kariya bakita photo diode. Urumva ko kakira urumuri kagahita gatangira kuba kagira ibindi bintu gakora. Nako urumva kajya gukora nk'iyi resistor.
ariko ikara ko ni photodiode, iyi ngiyi noneho ni photoresistor. Bivuze ngo iri jambo photo ubundi risobanura urumuri, iki kintu bisobanura. Rero urumva iyi ni resistor ariko ikora yifashishije urumuri, nicyo kintu hano gituma bayita ngo ni photo resistor tugomba kumenya. Kandi ikindi kintu tugomba kumenya nubwo iyi ngiyi ari resistor ariko nayo iba ikoze mu byo twita ama semiconductor. Ntabwo ari za zindi z'amasilikoni zimwe nababwiye, kuko semiconductor ni nyinshi cyane, ntabwo ari silikoni gusa, hari semiconductor nyinshi zigiye zitandukanye. Impamvu hariya silikoni twakunze kuyibona cyane ni uko yo ifite ibintu byinshi ikoramo, ariko hari n'izindi semiconductor zigiye zitandukanye, kuko nk'uko twabonye kuri ziriya turiya dutara dutanga urumuri, turiya two ntabwo bakoreshamo silikoni, bafite izindi bakoreshamo. Rero no kuri iyi foto resistor yacu nayo bakoreshamo izindi semiconductor zitwa cadmium, sulfide. Ni ukuvuga ngo ni semiconductor bakoreshamo. Uru nguru ni uruvange rw'amayelema chimique abiri, harimo iyi cadmium, hakaza n'iyi sulfur. Iyo hano impamvu bashyiraho ngo ni sulfide ni ukubera ko umubare wayo wazamutse uri kwifashishwa muri iri huzwa, niyo mpamvu bashobora kwita ni sulfide, ariko ni ibinyabutabire bibiri baba bahuje bigakora icyitwa semiconductor. Navuga ko semiconductor ni ikintu gishobora kuba cyatwara umuriro mu gihe kimwe, undi mwanya kikaba cyakanga gutwara umuriro bitewe na kondisiyo wagikoreshejemo cyangwa se n'ahantu uri kugikoresha, niyo twita semiconductor. Rero urumva iyi resistor nubwo ari resistor ariko nayo yubatswe n'amasemiconductor, ariko ntabwo twahita tuyita, twahita tujyana muri ariya amadiyode, wapi, biratandukanye. Rero iyi ngiyi imikorere yayo n'ubundi ntabwo ijya gutandukana cyane n'iriya photodiode, kuko iyo uyishyize ahantu hari urumuri rukazamuka cyane, bituma izi semiconductor zitangira kwiremamo ubushobozi bwo kuba zatuma umuriro ubasha kuzinyuramo mu buryo bworoshye. Kandi iyo umuriro ubashije kuba wanyura ahantu mu buryo bworoshye, bisobanuye ko resistance yaho iba yagabanyutse. Niyo mpamvu tuvuga ko resistance ishaka kumanuka ikaba yagera kuri kilo ohme imwe. Niyo wafata appareil ukayipima, wowe uyishyize ku rumuri ubasha kuba wayipima ukabona ko resistance iri kugabanyuka. Washyira ahantu hari umwijima ukabona ko resistance yawe iri kuzamuka. Tuzabikora turebe tunayipime tumenye ngo ese iyi resistor koko ibi bintu irabikora. Nitumara kuyipima tukabibona, tuzatangira no kuba twayubakira n'amasakiti, tuyubakishe sakiti turebe ngo ese iyi sakiti none ishobora kuba yakora gute, tunabyeseye turebe se koko ibintu birakora. Niba ugejeje aha ngaha video uri umuntu w'ingenzi cyane, tugorana kuri Tatemenya TV. Niba utarakanda subscribe nicyo gihe, kanda ako button ubundi ufungure n'akazogera kugira ngo niza na uploadinga video uzajye uhita uyibona uri mu ba mbere, naho utangire kwiga. Ubundi tujye twungurana ubumenyi mu buryo bugiye butandukanye, by'umwihariko binyuze muri groupe ya WhatsApp yitwa Titan Professionals. Link yayo iri hano hasi muri description kugira ngo ubashe kuyijoininga nawe usangire ubumenyi n'abandi mu buryo bugiye butandukanye. Ubundi duhuze ubutaha. Ciao.